barakoze abamaye ijambo. Nitwa Bwabuhe Yudita, nkabanturuka mu murenge wa Ruheru, mu kagari ka Remera, umudugudu n'igitwa. Ndindashikirwa, ndimbangukira gutabara, nitoreje mu mataba ya Nyaruguru. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, banyacyubahiro mwese muteraniye hano, nanje ubwanjye ku giti cyanjye mbanje kubaramutsa. Mu murenge wacu wa Ruheru, ibyo byagezeho ni byinshi. Ubu dufite amashuri twiyubakiye yigamo abana bo muresi, ni ibigo bibiri byo mu murenge wa Ruheru, natwe abaturage twagize mu ruhare. Nyakubahwa Perezida, tugushima byimazeyo, waduhaye ubumenyi bwinshi, waciye ubujiji, uduha amasomero by'umwihariko mu murenge wa Ruheru mu kagari ka Remera. Ubu dufite ishuri ry'ikigoroba ryigamo icyongereza. Nyakubahwa Perezida, nanjye iryo shuri ndirimo, nkabandi n'umuyobozi waryo. Ubu nzi kuramukanya, good morning, good afternoon, good evening. Nzi kubara kuva kuri 1 kugera ku 100 mu cyongereza. Nyakubahwa Perezida, ndashaka kukiga ngo nyimenye, nzajya mvugana n'abari abana bari muri segonderi mu mezi 6 ari imbere, nanjye nzaba nzi icyongereza nubwo ndi umukecuru. Slowly and slowly I will not. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turabashima byimazeyo, tukabasaba n'ubufasha. Ubwo mpagaze hano nubwo ndiga ndi umukecuru, ariko turabasaba ubufasha maso kugira ngo tujye tubona ibyanditse kuri taburo. Nyakubahwa Perezida, ubwo muza gusubira i Kigali, rwose turashima cyane. Mutubwirire umufasha wanyu nawe ko tumushima cyane, yabashije guteza imbere amashuri y'abana b'abakobwa. Nyakubahwa Perezida, ubwo mpagaze ahandi umukecuru, abadamu by'umwihariko bo murenge wa Ruheru mu kagari nturukamo bantumye ngo mbaramukirize ubu butumwa. Bari kuri maradiyo barabyumva, abari hano nabo barabyumva. Bavuze ko ntabivuga ntari butahe mu murenge wa Ruheru. Bavuze yuko bishimiye cyane kuko 30% biri mu nteko ishinga amategeko. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nanjye ubwanjye nubwo hari ibyo mugenzi wanjye yavuze ngomba nanjye kubisubiramo, turumva rwose mu by'ukuri turabasaba mutwemerere tuzongere tubatore. Itegeko nshinga ni iryacu ry'abaturage, nitwe turishyiraho. Mbifurije gusubira imuhira amahoro, nibishoboka muzadutera inkunga. Ubwo murambonye rwose mu by'ukuri nkunda gusoma, nkunda no kwandika, nkunda no gukurikirana abana bari mu mashuri. Kugeza ubu n'ubu mfite iterero ry'abana ry'urubyiruko mbigisha. Murakoze, murakaramba. Murakoze cyane, murakoze cyane. Mureka twumve uwo nguwo icyo avuga n'iki. Tebuka tubwira ibyo tubwira vuba tugende, turagutegereje. Amen. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tugushimiye ko wegera abaturage
tugushimiye ko wumva intama zawe ntakemura hagati uranyumva Imana ikumhereze umugisha Nyakubahwa Perezida wa Repubulika iradiyo iravuga ngo tuje turiteza imbere dukura amaboko mu mufuka nitwa Karumugabo Jeanne Pomusene Karumugabo Jeanne Pomusene ikibazo cyawe ni iki ikibazo canje naguze ishamba ndigura muri 97 resi ndayifitira hariya mu ishakoshi ndongera ngura umurima ngugura muri 2006 ngugura ari umurima ntera ishamba ntawa mpagaritse ngo ndi gutera mukwe ndongera ngura ikibazo kirimo ni iki ikibazo mfite naguze uwo murima ngura n'ugundi sinasetora uwo jambo w'umunyamakuru byose ndabifatanya maje kubifatanya rero abaturage bariho buna kugira ngo bicare bavana amaboko mu mufuka bakore babona ko nako nateye igikorwa maze ko indusi n'ubu ngubu ni gitari kirumbaje noneho uwo naguze nawe ubwo ngubwo aje inama namushikiwe ati ndega nimara kundega nditsindisha nibi bitegeko tuzamukuramo uko niko babigenje baburana ntabizi mu bunzi bamaje kuburana mu ntabizi mu bunzi arijuriza aja mu rukiko uwo nguwo arajurira ajuriye mu gihe cyo kuburana ntiyitaba kugira ngo bibe itegeko ubwo nje simbisi aragabye tubara okay uturuka hehe ndi hano nduruka hano mu murenge wa Cubi reka nacyo tugihe umuvunyi mukuru akidukurikiranire nacyo gikemure Nyakubahwa none bakabaravanya amago sinageramo baraza kukigukemurira vuba mu mpera amazi Nyakubahwa nacyo umuvunyi reka tugihe umuvunyi ngira ngo ibyo ari byo byose ariko abandi bafite ibibazo babigeze ku bayobozi babo murakoze n'ibinanirana nabwo bazashike uburyo bwagera no ku bandi murakoze ndagira ngo mumfashe dushimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika murakoze cyane murakoze namwe ubw'ibiganiro byiza tugiranye nitwa Munyaneza Ramazane abantuye mu murenge wa Ntongo akarere ka Ruhango akagari ka Kebero umudugudu wa Cyeru Nyakubahwa Perezida wa Repubulika nagira ngo mu ndenganiro akarengane natewe n'uwo murenge wa Ntongwe n'akarere ka Ruhango umurenge wa Ntongo bashatse kubaka inyubako nshya babura aho bayishyira kuko nta butaka bari bafite baranyegera bansaba ubutaka ndabubaha tugirana amasezerano y'ingurane ko bazampa ubundi butaka ubwo hari ubw'igihumbi 1926 hanyuma reka nawe nkorohereza icyabaye nuko batwaye ubutaka bwawe ntibaguha Nyakubahwa Perezida wa Repubulika bampaye ingurane ariko bayimpa mu kabande itegeko rigenga ubutaka risohoka ryerekana ko hamwe bampaye naho hasubiye mu kwa leta ubwo ni ukuvuga ko ntaho baguhaye ntaho nicyo bivuze ni ukuvuga ngo guhera icyo gihe nyuma yaho narirutse banza wumve aho bari baguhaye leta yarahatwaye ubwo ni ukuvuga ngo yarahatwaye hakurikiye iki ku murenge kugira ngo mbasabe ko bampa ahandi hantu ntazitirwa n'itegeko kugeza ubu ntibarahaguha ku murenge birananirana njye no ku karere birananirana Nyakubahwa hari n'igihe nagiye no ku muvunyi binanirana bavuga ngo iki nanjye nta busobanuro bampaga barambwiraga ejo akabazo turagakemura none reba imyaka igihe ishiriye kuva itegeko risohotse abayobozi hano bakizi ni bande guverineri ntabwo akizi
meya uwo ari we wese meya vice abandi dusobanurire mu magambo make tugirire vuba. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Ibyo rero avuga nibyo ntabwo ari byo. Ibyo avuga nibyo, ikibazo cye twaracyakiriye kandi turakizi nyakubahwa perezida wa repubulika. Icyo nshaka kumva mukivane mu nzira vuba kirangiye rwose turagikura mu nzira. Iyo biza kuba hari ikindi cyihishe inyuma tutumva, ariko niba wemera ngo nicyo rwose turabyemera, ibyo avuze ni vuba birangire mu muhe cyangwa se mu musubiza ahantu he. Nyakubahwa perezida wa repubulika, aho kumuha twarahabonye rwose n'ingurane ye turi mu gukora ibyangombwa by'ubutaka kugira ngo ubutaka bwa leta bumwandikweho. Urabona birinze bigera uyu munsi atabizi, niyo mpamvu yaje kugira utwihutishirize kive mu nzira vuba, sibyo? Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Uraba utugiriye neza. Ngaho wabyumvise? Nabyumvise, ariko nyakubahwa perezida wa repubulika nari nagize n'ibindi byishimo. Ni amahirwe cyane kugira ngo uko ngana uku nguku mbe nkureba n'amaso yanjye. Mu izina ry'Imana ishobora byose, amaboko yanjye ntiyabasha kugeraho, ariko mu ijwi ry'Imana rihagere. Imana yonyine igufashe. Urakoze cyane. Utunganyiriza abanyarwanda nk'uko wabyemeje. Ngewe nitwa Kizamungu Gaburiyeri, abantuye mu karere ka Gatsibo, umurenge wa Rugarama, kagari ka Matunguru, mudugudu wa Rambura. Ikibazo mfite ngifatanyije na bagenzi banjye, turi abantu 14. Akarere ka Gatsibo katwambuye ubutaka, twari twarahatujwe mbere muri 78, hanyuma muri 94 nyuma y'intambara dusaranganywa n'abaturage bose n'abari bahungutse. Bigeze mu mwaka wa 2007, akarere ka Gatsibo ubutaka bwacu kabuha koperative ya Ntende, tubasabye ko baduhindurira cyangwa se bakatugurana, barabyanga. Nyamara umuyobozi wacu w'umurenge wa Rugarama akababwira ngo ubutaka ni ubwacu, bo bakabyanga. Twerekana impapuro z'isaranganya, twerekana n'impapuro z'ubugure ndetse na 6%. Biba ngombwa ko twinjira mu rukiko rwa Nyagatare, urubanza turanye turatsinda. Okay, ubutaka babambuye bwari ubwo mwari mwasaranganije? Yego. Ntabwo ari imbere, ni nyuma yo gusaranganya? Na mbere twe tuhaturi ko nyuma y'isaranganya. Bya mbere bubyihoreye, ni nyuma yo gusaranganya nibwo ubwo butaka mwari mwabonye mwisaranganya nibwo babubambuye? Yego. Babahaye koperative nubwo ni abantu bangahe babwambuye? Tugera ku bantu 200, ariko abagerageje babashatse kubashyira muri koperative cyangwa barabubambuye babuha abandi bantu muri koperative? Barabutwambuye, bavuga ngo ni ubwa koperative yindi y'abandi bantu. Hanyuma rero yewe n'umuyobozi wa koperative aravuga ngo ngewe narabagabanye ntimukiri ubutaka si ubwanyu. Hanyuma turinginga rwose, twageze mu nzego zose z'igihugu. Mwageze muzihe inzego aho mwabigejeje kugira ngo bikemuke? Urukiko rwa nyuma twagarukiyemo. Mbere yo kujya mu rukiko, abandi bayobozi babegereye mwagezeho ni bande? Twahereye mu mudugudu tugera ku rwego rw'umuvunyi mukuru w'igihugu. Hanyuma rero ubwo byari ryari? Hari mu mwaka wa 2007. Ubwo rero aba bayobozi b'akarere ntabo mwabigejejeho? Twari babwiye nuko meya wariho witwa Majoro, aravuga ngo azadutungisha serum. Hanyuma rero na meya wagiyeho ubu ngubu aravuga ngo ariko buretse ibyo ni amasambu asanzwe cyangwa ni cya gishanga cya Ntendezi? Hari amasambu asanzwe, hari umubande. Hanyuma rero buretse wibivangavanga. Yego. Cyari igishanga
cyangwa ni amasambu nyine ubundi abantu basanzwe baturuka kuko amasambu yo mu gishanga ubundi ntabwo hari umubande ubwo mubande n'igishanga ndabitandukanya nte ndacyakomeza oya buretse reka banza usubize nanjye ibyo nkubaza umubande n'igishanga ubwo tubitandukanye dute ariko biroroshye kuko ntabwo ndi bwumve byose ngo urubanza ndurangirize hano hari abayobozi bari hano guverineri icyo kibazo agomba kuba anakizi nyakubahwa perezida wa repubulika buretse boroheje waba ukizi ushobora kuba tubwira ibitari byo tunyuriremo amagambo magufi murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika iki kibazo uyu muturage abaza nk'uko bivuze agihuriyeho n'abandi baturage haba mu gishanga cya Ntende ndetse na Kanyonyomba nyakubahwa perezida wa repubulika akaba ari ibishanga bya leta ndetse byaje gutunganywa mu mwaka kugeza muri 2010 ku bufatanye bwa Minagri na RSSB. Icyaje kugaragara rero nyakubahwa perezida wa repubulika nuko ubwo butaka mu by'ukuri kugeza ubu bwaratunganijwe ndetse n'abaturage bari babufite uyu munsi nibo babyaza umusaruro, ariko hari bamwe bakomeje kugaragaza ko hari imitungo yabo yari irimo ndetse bamwe bagana inkiko. Nubwo yavuze ko ari benshi niko bimeze, kuko abagiye bagaragaza ibyo bibazo iyo tubishyize mu mibare usanga bigera hafi kuri miliyoni 800 zisaga. Ariko nyakubahwa perezida wa repubulika nuko nababwira ko iki kibazo kuri uyu munsi cyamaze guhabwa umurongo, twaragikurikiranye dusanga bamwe mu barega mu nkiko hari bamwe batsinze, ariko hari na benshi batsinzwe baregeraga ibintu bimwe bitari birimo. Nagira ngo mfate nk'urugero nyakubahwa perezida wa repubulika, ubu dufite abagera kesi nk'eshatu zageze mu rukiko ndetse ziraburanwa. Urugero itsinda ryari ririmo abantu 28 abareze twagiye dusanga 7 muri bo nibo gusa batsinze, abandi bataragaragaza ibimenyetso. Nyuma yaho rero dusanze ko bishoboka ko haba harimo n'ibibazo byo gushaka mu by'ukuri kudashima icyo leta yabagejejeho. Icyo kibazo twagize mu biro bya nyakubahwa minisitiri w'intebe, agiha umurongo ashyiraho itsinda rigizwe na Minisiteri y'Ubutabera, Minerena, Minagri, intara. Reka nongere mbasuhuze aho muri hose, ngira ngo mbifurize gukomeza kugubwa neza, mbifuriza kugira ubuzima bwiza, muhahe muronke abari mu kazi. Rero ndagira ngo nshimire cyane byimazeyo abakunzi bacu, abakunzi b'umuyoboro Ndi Umunyarwanda. Mwakomeje kutuba hafi, mudutera inkunga, mukanda like, mushyira comment, mukora subscribe. Ngira ngo murabibona ko tugiye kugira ibihumbi 10 by'abasubscribe mu gihe cy'icyumweru n'igice uyu muyoboro umaze utangiye. Rero ni ku bwanjye ni ukubashimira cyane, kubera ko ndifuza yuko nitugera ku bihumbi 10 tuzahita dutangira kubagezaho amakuru agezweho muri aka karere, twifatanyije n'abanaliste cyangwa se abasesenguzi bagezweho muri kano karere, kugira ngo tubashe gukuza umurongo wacu no kubagezaho amakuru meza kandi amakuru agezweho. Ndakomeza mbashimira rero, mukomeze mubane natwe kandi turabakunda, turi kumwe namwe, namwe muri kumwe natwe. Murakoze cyane.